Ariko noneho ya nkoko duherutse kurya, banza ari iya nyuma koko yarakunguraga iriya nkoko. Umva mana yanjye. Yemwe yemwe yemwe. Yewe yewe muti. Komera usigaye uryama ku manywa. Waryama kino gihe ra? Urimo? Komera cyane. Komera komera. Turaho turashimana pe. Naho usigaye byarahindutse pe. Reka utangiye kuzana byindi byawe. Imana ihindura ibintu rwose pe. Buriya nyine rega y'Imana ise y'Imana yashatse kubiba biraba nyine. Ubu ni wowe narinzi. Umwaka urashize kwera udaheruka. Ahubwo reka nze ndebe agatebe. Agatebe k'ubukaritse. Manyuze ngenda nitembera kwa kundi bisanzwe mba ngenda nsura intama z'Uwiteka. Ahubwo se mbwira umwaka ugashira undi ukarenga ah'amezi udaheruka mu nzu y'Uwiteka n'ukuntu wajyaga wirirwamo uvuga ngo numara gukira uzayishinga. Ubu se urayishinze iki koko? Si hari uwo. Tuvugishe ukuri. Erega ibintu byose ntabwo bituruka ku Mana. Ntabwo Bibiliya iravuga ngo isi n'ibiyuzuye n'iby'Uwiteka. Yego turabyemera. Ariko Imana ibiduhereza nta kintu twayihaye, nta kintu byadusabye kugira ngo tujye gute tuyikorere. Oya, si uko biba bimeze. Oya, ahubwo se unjya numvisha ukuntu uri kuvuga, ndumva atari wowe unzi mu gihe cyashize. Umva uzinduka kare cyane, umva mu museso ujya kuramya Uwiteka umubwira ati ndashaka kumfasha nkaba mu nzu yanjye nkaba umuntu w'umugabo usobanutse nkagira ubukire. None kweri uribagiwe aka kanya? Buriya ntago ari ukwibagirwa. Urusengero rwarimo abantu 100, abantu 30. Ntabwo mbyumva. Umpanurira ibinyoma hakaba hanyamubwirwa n'iki? Siko bagiye kunsubiza ku bijumba we. Aha ni iby'abagabo ntabwo ari iby'abagabo. Byagenze bite se ko ubu ntiwakumva ukuntu urusengero rwanjye rwarimo abantu 120 hakaba hasigayemo abantu 30. Toka 30 koko na korali noneho nta bantu bakirimo. Byagenze bite? Nabajije abaje barambwira ngo banza hari inkuru ziri kuvuga yuko ngo mpanure ibinyoma, ngo mpanure amarangamutima, ngo mpanure ibyo nzi. Numiwe nyine. Ariko se nibyo ngibyo. Turashima Imana rwose yabigenje neza. Ariko kujya mu nzu y'Uwiteka, reka kujya mu nzu y'Uwiteka na rwose abantu ntabwo kugira ngo batere imbere kugira bajya mu nzu y'Uwiteka. Oya, arega iyo ugiye mu nzu y'Uwiteka n'abandi bakabona yuko hari umuntu washakaga uko Uwiteka yamugeza ku bintu bifatika, n'abandi bakuboneraho urugero bakavuga bati burya ya masengesho ntiyapfuye ubusa. Ibyo tube tubiretse. Nagaruka Imana iragushaka. Tube tubiretse rwose. Ahubwo mbwira mu rugo se bameze bate? Cyane. Ubu urabibona. Ka kantu ngo kararwaye se kakameze gate? Kana nyine tubyuka muri tuyatono tukagasenga nako tukagashyira mu isengesho. Iteka arimo aragenda agakiza ibikomere byose bishiraho ewa mbese. Ariko rero urakabije. Oya nanjye nabuze umwanya wo kujya mu matembere nze mbasure. Usanga nibwo pyo mu kabande mu kanya nkaba ngiye gushaka ubwatsi bw'amatungo, ugasanga ngiye kureba abakozi mu mirima ukuntu bimeze. Mbega ubu nyine nta kumbona ahangaha murampuze. Iyo umuntu akize ngo yibagirwa gukinga. Ubu wibagiwe Uwiteka koko ko wahoraga umupfukamiye. Gusa nagira ngo isiga hano hakinguye. Nyine ujye ukinga. Urakinga. Fate ka Bibiliya uze mu nzu y'Uwiteka. Ariko ntacyo. Ariko abakoreye Imana ngo yikorere amaboko, sibyo? Gira rwose wongere wibuke byose biva he mu gusenga cyane rwose. Dore rero uraje urambwira uti ntushaka kwicara. Nanjye usanze nari ngiye nimvuze nteka nkuzana gatete twicaye tube tugatume na habiri. Ubwo reka dukomeze urugendo tugende rero. Ariko reka nze mbwira abo mu gikari baze bakinge. Ubu nanjye nze tugende. Tebuka tebuka. Oya nibyo rwose. Bamwe muri bo bati Hanze aha hari inkuru ngo mpanura ibinyoma, ngo mpanura ibyo nzi, ngo mpanura amarangamutima, ibyo nabonye nijoro ndabihanura mu gitondo. Numiwe. Mana yanjye ko binunguye se ahubwo. Aha nibyo rero. None se babwiwe n'iki ko kuhanurira? Aha shango n'uwendeye nyina mu ntuza barabimenye, ngo n'imbeba yafashe urushishira rwiyorosa ngo barabimenya nabyo, ibyo bari kubimenya. Ako nubwo babimenye narindiyeho. Twari tumaze iminsi turya neza none ubu ngubu ako noneho ya nkoko duherutse kurya banza hariya nyuma koko yarakunguraga iraho. Umva mana yanjye yarakunguraga pe, uzi yuko yakunguraga we. Noneho tuzongera kubirya, tumenyibutse ibintu byo kurya, tuzabigenza duteze. Ubu ngubu jyewe nari namaze kwibagirwa guhinga, nanjye niyicarira mu rugo nkategereza ibyo uzanye. Ubu rero uwahekwaga agiye kwigenza, ahubwo hari akantu ntekereje. Wajya gushaka ahandi nateka umutwe ko ndi umuhanuzi nkava inaha bamvumbuye. Uko biri kose ni hafi y'aho ndabizi. Twagendeye barushye ngo indazi. Indazi ziriye. Dore ngizi. Dorere. Sha komera. Nanatomboye. Ubuze nakuguriraga amandazi amafaranga ndagafite. Isake hose hose ungurira indazi. Nangaye mwa. Utuntu tungana ko si 100. Ninde wagaguha? Ako wenda ubwo ndi bukuyoboze wenda. Ngaho umuherezera. Inda z'abana sugira ngo wazishobora. Papa we nagufatira indazi. Aha. Utajya se kandi ngo tugende. So ubu ibintu biba biryoshye mwa. Ezo bakoreshamo iki ngo nta fonye ndebamo. Urambara ishashi gutya. Ya bindi bava ngo kambara amakoma se bambara n'amashashi. Koko boroshye. Yama. Ko biryoshye we. Boroshya. Ndagira ngo ni senkane. Ubu gabaye angahe? Ubwo yombi ni 200. Oh. Bya bintu biryoshye. Utwo twose nitungahe? 500. Oya mwareka nguye 500. Ni 500. Ntunkirire mahasha niba ari 500 ndagenda ntujye. Nese shaka nkubaza. Ntiwamenya ahantu hitwa kwa Manuel? Oh. Aryoshye ate? Nemeze kutanyishyura. Ariko ndacyajya wenda ndagamara. Kamera. Kamera cyane. Umeze ute? Shima Imana pe. Sahimbaza. Ndakubona. Mana yanjye. Mbo, ndakubonye rero. Umurimo uragenda. Andi makuru rero. Uragenda se uragenda wa mundi? Yewe si kari. Njyewe se ariko Haruna. Aha. Indero sofero zo. Izina Potere bari gukura wasigare Haruna gusa. Potere Haruna. Dore amvuye kure mu Kristo wanyu impamvu ataje gusiga. Arambwiye ngo ubu ngo twarabimenye ibyawe ngo Potere ni Haruna. None wowe utangiye kugira ibihe bibazo. Uramubwira Haruna. Dore twari tubanye neza. Abakristo banje bari 120. Uyu munsi hateranye bangahe? Dore hateranye 30. Ubwo 90 wayajyanye n'ayo maturo bagiye kuzasabya None se umukristo wese uzi ko yasenze mu itorero rya Potere Karori, ndaza ayo maturo ujye uyama. Umva rero, urayama rero. Ubundi iki gitabo nicyo tugendera. Iby'igitabo byihorere, nta kuntu njyewe nzongera kujya gukoranya akabyizi nari mfite urusengero rwanjye. None se ijambo ry'Imana riravuga ngo mushake ubwami bw'Imana no gukiranuka. Gukiranuka. None wakigishije abantu bagakiranuka kwawe kurimo kuntwara abakristo uzungukira he? Umva, igisha abantu iby'ubwami bw'Imana, abantu uko bazabutaha ureke kubarira. Waretse ko twese ari indi tugenza. Ko nawe mbiza ari cyo ubushakamo kuramuka. None se nibyo koko, ariko mbwira abantu ibyororotse umutima ko bazataha ubwami. Babwira ibintu bizamura umutima. None se baka 10% n'amaturo. None wowe wasanga ubihererana no muri bya byumba nazi. None se nkubaze, ni gute wahanurira umuntu uwo munsi wahanuye ukaburara? Njye nyine ndababwira ariko bakagerekaho n'akantu ko kurya. Ariko ni tipu yuko mba nahanuye neza. Wowe bigisha ibyororotse umutima. Bogesha ibyororotse umutima. Mubwiye ko ayo maturo nzagenda kuyareba. Cyangwa tuzarwane twese dutangire. Reka nta rugo ruhahira urundi. Ndashwi ndabigisha. Sawa, nanjye umunsi abawe bose nabatwaye. Nibaza mbabatize. Bashorera njye nahagarara ku muhanda. Akata kwa Haruni inkoni mwoheza kwa Karoli. Ntabiye. Nyamara ariko ngiye cyo nkubwiye ni genda ubigishe ibyororotse. Genda ubwire abantu bose bavuye kwa Karoli bati musubire kwa Karoli nawe arigisha. None se ubwo niba urimo uvuga uti ntabwo namuhanurira ndeke kurya. Nyamara rero umva iyo gahunda ufashe si urabajyana n'inkoni se wabahamagaje inkoni cyangwa wabahamagaje ijambo ry'Imana? Uriya mwana buriya bintu ni ubwikorera we. Biryoshye biryoshye. Komera mwambaze. Komera. Yeza akoze. Akozwe ko ari umwana w'Imana. Ambo nagira ngo rero nkuyoboze. Waturangiye kwa Manuel mwa. Kwa Manuel? Ye Manuel gw'umukire. Ba Manuel benshi mbona ari abakire, ahubwo mushaka Manuel wuhe? Manuel w'umukire yewe. Hari Manuel wotsa. Hari Manuel uteka ifi, uteka resitora, ubuse nakura ndabarangiza. Ushaka umuki? Hari na Manuel w'umuhinzi na Gwa Manuel gufite mu maso wajya kuba ngo harehare. Manuel ufite inzu y'umucanga ashyizeho vuba. Manuel wenyine w'umukire. Bw'umukire kungu. Cyane se bose baragiye. Niba yitwa nde mama? Shaka Manuel ndugu. Manuel Madina. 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 Ni Madina, Madina. Aba ni Madina. Manuel Mudina. Cyangwa ni Manuel Mudi. Wo sha. Kagerera. Manuel Mudi atuye hirya hano, hirya gutya gatoya. Tugezeyo sha, waba utugiriye neza n'impamo. Hako se ko ari kure. Na byiha ngaho tuyobore rero ubwo ni hehe? Muratambika mumanuka. Mugende mutambike murongera mumanuke ahubwo se ko hari hanini murahamenya. Ntacyo tumariye genda. Nimugera higiye murongera mubaze mureba ariko ni ubwo ni Manuel yajya ngo nde? Mudidi. Mudidi sha. Ndava yo mwana. Tugende. Gusa naha bambyiye ni impamo. Naha kuriya nzu. Musu yabagiriye. Mwiriwe muraho. Yemwe mwiriwe. Yego. Ahimbazwe. Komera nawe. Komera cyane. Komera sha. Karibu. Mbona adasa nama. Aha niho kwa Manuel. Hariho. Sha urakoze. Baba we uge. Hano muturutse kure. Warutorokera. Iyo Cyangugu. Gusa mwaje n'ibirenge. Shabyiwe wa mukobwa we. Baba we n'uru narindiriye. Nawe uri mozi. Manuel. Manuel. Hano hari abashyitsi. Sha impamo namuherukaga kera iyo. Sha ni wowe. Mbega ukuntu wabaye umuzungu. Komera. Kunkora imbaga rumperukanye. Komera cyane. Yamba. Muzehe umeze ute se? Ndaho. Mwebwe mumeze mute? Yewe turaho. Ndabona mwaribereye abazungu. Yada. Ibisanzwe se? Kuri n'urukerezo. Musanze n'igiye gushaka utwatsi. Cyangwa ngo murakomeye. Sha turaho pe. Mwebwe se? Twe turashimana. Cyo rero wicara utuganire ubwo se waye tugenda we. Se ndicara. Reka dana. Hano hari imirimo n'imirimo. Napfuye no. Kangarikaye. Ahubwo rero ni makuru se. Makuru nayo. Imana ishimwe miheruka ari umwana mutoya. None ndeye umukobwa w'igipfumu rwose nta ntiwareba. Yarakuze n'impamo ntiwabona. Oya nibyo. Imana ishimwe ubona uko usa ngo gukura gusa. N'ubwenge niko bungana. Reka ye. Yaratsinze. Yakuze mu gihagararo n'ubwenge. Yani bagira ngo bajya basenga ngo Imana ibakuze mu gihagararo n'ubwenge. Nakubwiye ngo ejo bunda. Aherutse gutsinda. Gutsinda. Karanatsindagira pe. Ubu nicyo cyangenzaga rero ndakubwira ngo ngo ugenda. Umve. Ejo bundi yaratsinze ngo bamuhango kujya kwiga aho niba ari Modanire. Ajya ngo ni Modani. Modani. Kayonza ari. Modani no kushami rya Kayonza. Naringinze ureta ngo impindure ikigikiza aho negereye reka da. Ubwo rero mu byangenzaga harimo n'ibi. Nagira ngo nukabyara. Nukuri ajye yiga ataha hano wenda uhamumenyereze we. Urahamenyereye. Ako habereye umuzungu. Oya. Oya. Umwana we bamuheje Modani. Nuko rero nasabaga nyine ubufasha ngo nakose ubufasha sha umwana nareze. Agira ngo aze ajye aba hano yiga ataha hano. Yego. Uze byo ko hano se kurumva bitaha. Bingabanyirize mu bushobozi. Uze byo ko hano rero. Se bitakunda. Dore rwose singiye nkubeshye muze. Cyo kora ubasesere muryame. Mugire mute murye ariko rwose uba hano rwose ibyo ntabwo byakunda. Ugize uti ntabwo byakunda. Reka se. Beshye. Dore iyi nzu imibyumbi bine na saro na saramanje. Urumva icyumba cya mbere gitanye n'umugore.